Wasanga waragiye kwishyirishamo ka kantu ushaka kugira ngo utazambyarira, ukaba utumye mbigiseho mu bandi bagabo. Ni ryari ntakubwira ngo ujyane Umva, kwa ibi muganga? ndabirambiwe, ibi ndabirambiwe. Urenze wabirambiwe. Ndabirambiwe, ndabirambiwe kabisa, ndabirambiwe, nta soni. Reka ngende. Uretse Ndabona. kugenda urajya he? Wabyumvishe neza? Umva, reka. Bahungu banjye, Zerikisi. Boss, boss. Kuko mwarakaye? Amafaranga yacu twarumvikanye. Abizi ko muri abantu banjye kabisa. Amezi abaye 6, ndaguhamagara na phone ntabwo uyifata. Ese bimeze bite ko mufite akazi kenshi, bahungu banjye? Kwera ushaka nawe kunzamurira isukari, eh? Reba nk'iki kintu uzanye muri salo, isaha, isahani, ibiki byose. Oya patron, ndi guhanagura Wewe. isahani. Cunga sana. Ariko patron, Urumva? nta kintu cyo kurya gihari. Cunga sana. Ni ukuri turabwira. So nyokubuja ntabwo mwavuganye, ni njye tugomba kuvugana, soni. Abakirisito banjye, mpura n'umukozi wawe, mubaza ko mwiriwe mu rugo. Numvise mwiriwe mu rugo, ndavuga ati: "Ni umugisha, reka ngere mu rugo ndebe abavandimwe uko bameze." Nsanze mumeze neza, ni ishimwe rikomeye cyane.